N'umujura ntabwo arya nawe ukarya. Kuza ubyuka wangara, ubwo buhinzi uba uri kurata ni buhinzi nyabaki? Ngaho wumva ibintu bikuri mu mutwe. Zongera kunywa urwagwa nk'abandi bagabo koko, mbona zindara zikorera, ariko amasaha nayo ariruka, amasaha yo mu cyaro nayo. Ubu aka kanya ngeze mu nsina, burije gucya koko. Sipiriyani naragowe ubu ngubu, ejo nzabona abavumbi ngo nenze, kandi ntawuza kumfasha kuruharurira sha. Abihorera abavumbyi nabo buriya baje kubigaho, nzaturwenga turushyire mu nda. Ase nk'ubu ngubu nkawe dukubitanye, urimo urajya? Eh? Ese ko utambaye igitengera kandi wa mugore wanjye, urananiye. Ubundi barabimbwiraga ngo sinzagushobora. Urananiye, urananiye. Ugiye he? Njye urabona ndi umwana wo kuba nafite aho najya? Ese niba nari nagusize mu rugo nyine, we nsubiza, uba ugiye? Ngiye he? Eh. Ngiye aho numva nshaka kujya. Ko nta bindi ushoboye uretse kwangara gusa nyine, ugiye he none wanasize igitenge? Kwambara igitenge biba byakunanije iki? Icya mbere, mubwize ukuri wa mugabo we, Habimana yarakuze, si umwana yigendana mu mugongo. Yego. Icya kabiri, sinirirwa mu bitenge, ntabwo ndi umukecuru. Ibyo kandi nawe urabizi. Uri inkumi se? Eh. Nyine niba uri inkumi, isubira kwa nyoko. Wansubijeyo se? Si wowe wankuyeyo? Nsubizayo, si wowe wankuyeyo? Wakijyanye se, ko mbona ufite amaguru yo kwirirwa wirukanka imihana gusa? Ere, wabona nanjye nari ndi mu rugo. Ubu se nkawe wari wangariye hehe? Wari wagiye hehe? Ngenda nigiye kureba imyumbati ko batongeye kutwiba. Tweba ese? Ubundi umujura ntabwo arya nawe ukarya. Kuza ubyuka wangara, ubwo buhinzi uba uri kurata ni buhinzi nyabaki? Ngaho wumva ibintu bikuri mu mutwe. Ubu uraho ngo ubuhinzi, ubu urata ubuhinzi kugira bigende bite? Ese utwo tujipo tw'utumi nitwo twaje ryarira? Eh? Wa munsi utigeze utekereza ko utungurira, njye naratwiguriye. Ujye wibuka neza ko watuguze mu mafaranga nakuye mu myaka mba nahinze, warangiza ukazana ivuri. Nakubajije, ugiye he? Mani, ngiye kureba umutipe hano imbere. Hari umwana yanyohereje SMS ambwira ngo umutipe ari kunshaka. Tangiye kujya ukominikana n'abatipe? Cyangwa uwo muntu bita Eric wagize ngo iryo zina sinarimenye? Imyaka mfite irabinyemerera, tuza. We warashaje, tuza. Imyaka mfite irabinyemerera. Imyaka ufite irabikwemerera? Cyane. Imyaka ufite we irabikwemerera? Rwose wumva utuje kandi. Nabonye gusiga unanyubahuka ukanamfata mu izosi. Sinagufata mu izosi wa mugabo we, kutari ubu si wowe uri umugabo nasohokana nawe? Ndebera ngaho, reba ibishati. Ese undi wajya ukora siporo nk'abandi bagabo, nawe ukamenya urugero urimo n'urwego urimo ugomba kubamo? Wabibwiwe n'iki ko abandi bagabo bakora siporo? Abagabo amatuza baba bameze gutya, nawe waragiye uruma, wabaye umukongore. Wowe ngo uri umugabo. Aho hose wibuke neza ko bakureba, burya wariye wahaze. Nariye nahaze? Wariye wahaze. Nasubiye no kwa mama narya we. Iki? Nasubiye no kwa mama narya. Reka nkubwire. Imyumbati n'ibishyimbo. Umenye ko kuva utangiye kunyubahuka wowe ukamfata mu izosi, uri kubyumva? Ndi kukwigaho, umenye neza ko njye ndi kukwigaho. Noneho njye ntabwo uzi uburyo ndi kukwigaho rero. Noneho njye nzanaguteza n'ibirara binakunkubitire kugira ngo unabyemere. Ibirara bikubita umugabo wawe. Ahubwo se bizagukubita gusa, wazanagushyira mu kadebe bakajya kuguta mu ruzi. Wazankubise ko nabonye usigaye unshoboye, we n'umuhungu wawe. N'umuhungu wanjye. Uvugana agata Uzahangane. akazana imihini. Nzamugusigira. Ubwo uzi uwo mutipe ngiye kureba? Ese wagize hari n'aho muhuriye? Ni bogayi. Mwebwe nta no kwibaha, umuntu aguma nkura kari mu muhanda. Akomunganye si ngo Habimana nawe aramanutse. Habimana se aramanutse ko mfite gahunda zanjye? Ni Habimana nawe akaba agiye muzi iyo ngiye, turagendana, tugirana gahunda. Musigaye munterana urubanza ari bodyguard yawe, ngaso mungana je. Ariko si ubu cya cyana nahuye nacyo ejo ubundi gitamuze gitamukaye kavumura, ariko ndahamenya. Hey, Madamu Sipiriyani, mwiriwe. Mwiriwe neza. Komera komera. Komera cyane. Makuru y'iminsi? Amakuru ni meza. Y'amahirwe. Uriye kwerekeza he? Ngiye hano hirya, hari umuntu nari ngiye gusura. None se izi karitsiye ko nsigaye mbonamo icyana gishya muri izi karitsiye, nta makuru yacyo ngo undangire? Icyo cyana se? Ariko abahungu b'iki gihe namwe murananiranye. Ubwo mbega waraye umutima uhagaze, inzoka yagukorogoshe, wumva ngo wabonye icyana. Banza wumve, kindangire ahubwo niba uzi ahantu gitaha, kuko njye ndagishaka byatari. Kiriya cyana ni icyo kuri wa muturanyi wanjye, ni umushyitsi wabasuye. Gusa abanza yanatashye. Jinya watunyica. Cya cyana ntagikunze byatari, ndacyemera cyane, nase nyemera nikikibona. Yego. Byatari. Yewe, ubwo simbizi nyine ukuntu uzabigenza. Nakundi kagere ndebe ko nanakibona, hagiye twakubitira mu muhanda, nabonye kiba kiri kwikatakatisa mu karitsiye. Yaba ntari reka mbigenze. Sawa rwose. Ariko iroti yanjye kiri kunindirara, ba Rukara nabo nahaye ikiraka, barimo barayikora gake gake, ako inzira navuze umukobwa uzajyamo rwose n'ukuntu inzu iri kumvuna, sinzi ukuntu azaba ameze, bari kunindira cyane pe, ntashaka kuyijyamo.